ikibazo gihari gikomeye cyane n'ukumenya n'ukubera iki yavuye ku kinyamakuru kimwe akajya ku kindi noneho akajya ku kinyamakuru atakoreragaho yamara kugira ku kinyamakuru atakoreragaho ibyo bintu byumve neza agahita ba umuyobozi uyu munsi wowe uyu munsi wa none turimo kuvuga ubonye ubushobozi ufite ubushobozi bwo kwishyura Sandrine ngo aze abe umukozi wawe ntago wamuhemba uno munsi n'umukuru w'igihugu amukurikirana uribuka ko yagiye yigeze kwivuga aravuga ati nitwa Scovia aravuga ati enda kuzi kuba Scovia yasezeye kuri BNB bihurira he nuko Sandrine isheja bamwimuye ku mirimo yiwe yakoraga kuri Kiss FM agahita ajya kuri RBA ari Scovia na Sandrine isheja ubona ari nde wagakwiye kuba umuyobozi wa RBA DC TV Rwanda Hello my beautiful people nizere ko mumeze neza nizere ko mumeze fresh aho muri hagiye hatandukanye abari mu Rwanda abari hanze y'igihugu ubwo ndavuga abadiaspora muri rusange hope ko ibintu biba biri kugenda bimera fresh sana nje nitwa Sot Official iyi ni DC TV Rwanda iruhande rwanjye ndi kumwe no mu papa no mu jeune marie atangira banza twibwira kugira ngo tubanze tumenye umuntu turi kumwe aka kanya kubera iki udashyizeho uwagumiweze ntabwo byashoboka harya no kugumirwa nabyo biba bikemewe nabyo biba byemewe yes ni Frank Rugema cyangwa Raj abantu benshi bakunda kunyita Raj kubera iriya kampani ya Raj Empire nafunguye yo gufasha abana bakiri batoya abahanzi bakizamuka mu mpano zitandukanye kubaririmba abakinnyi ba filme abakinnyi ba comedy abo bose nabo ngiye mfite muri Raj Empire niyo mpamvu Raj ryo rizwi cyane yes uyu munsi turi kumwe na Raj nkuko mubyumvishe afite uruhare mu kubaka ari kugira uruhare mu kubaka industry nyarwanda cyane cyane mu gusupporting impano zikizamuka kiragira gikorwa naragikunze njyewe uriya ari giye nicara nkabona kabisa ari fresh kuko urubyiruko hano hanze rufite impano rwabuzana rumenera rwabuzana nyine rutoborera byaragoranye kabisa ndabyibuka wari uhari kandi byagenze neza mbona uri umwanya wo gushima abantu bose bitabiriye harimo n'abantu bakomeye muri showbiz harimo bandimbati harimo abitwa batayikunda hero umunyamakuru niwe wa hostinze abo bandi bari aba judges byagenze neza uruhari warabibonye kandi ndashima imana n'abahanzi nabonye mu cyangwa abona nari nkeneye narababonye bameze neza barimo kuri coding umunsi ku wundi bashooting ama video yabo so vuba hanga turatangira kubaha ibintu bifatika noneho biri kuri standard mukeneye ego aho ngahitamira wenda nkibaza mugendera kuki mu murokita impano hashobora no kuba n'urundi rubyiruko ruri hanze angaha ufite impano ariko akaba atazi wenda papa si mugende intego yanyu cyase nibyo mugendera kugira ngo murokirite so tubashaka nongeremo abandi nabo mfite ndacyafite benshi ariko bitavuze ko umuntu wakenera support we yatureba ariko ubundi mu buzima busanzwe abo mfite baracyahagije hari babandi nyine umuntu aba yaratoranyije babandi yatoranyije rero aba bakiri ku ibere ntago baracuga abo bakiri ku ibere rero urumva ntago baratanga umwanya kugira ngo hagire abandi binjiramo urabona bizafata nk'igihe kingana iki kugira ngo abo ngabo bave kuri iyo standard bariho wagiraho bagera ntabwo bizafata igihe kinini kuko namwe murahari muzadufasha ego tuzabafasha ego okay fresana none hano ari akantu nabonye nk'umuntu w'inararibonye ndagira ngo wenda tukaganireho gakeya yego fashe tubiganireho tubisesengure abantu benshi bakunda kwibaza ngo Nihe formula twaho ubuzima? Yego. Ubuzima nta formula bugira. Ubuzima kuri jyewe nta formula bugira kubera yuko isaha n'isaho ubuzima burahinduka. Aho wari wicaye ugasanga hicaye undi. Ugasanga ibintu ukuntu bigenda bihindagurika rero nibyo biguha formula yo kugendana n'ubwo buzima. No kuvuga ngo ubuzima ugiye kubuha formula gute se?
ubwo se ubuhaye formule ejo ukabyuka wapfuye none se gusa ntago nanone wabaho nk'uzapfejo yego ariko nanone ntago wabaho nk'umuntu umva yuko hari ikindi kintu witeze kidasanzwe kubera ko wenda hari formule bo ugenderaho keretse nimba uvuga ubuzima bw'indani oya nyindi yo tuvuze ubuzima to tuvuze life umva life ngo nyine ni bino byose tunyuramo imbere twebwe ubwacu buryo twakwitwaramo uburyo twaba bakire uburyo twava kuri step bwe tukagera ku none se ngo beshye ubu nga uri mu bagwiza tunga dufite bure uyu mbonye umuntu mu bukire bwinshi cyane none se wafata ukigereranya awe wenda aho mpagaze ndashima imana ariko nanone ntago navuga wenda ko ndi kuri rwa rwego rwo kuvuga ngo ngiye kugira inama abantu buryo formula bagenderaho kugira ngo bakire ariko nanone ane wagiye ikintu nizera mu mutima wanje nizera ko iyo ufite umutima utuje ufite udafite umutima mubi mu buzima busanzwe udafite umutima wo kwifuza cyane uryo ukaryama ukaba nta kibazo ufitanye n'abandi ibyo nibwo niyo formula bundi ngenderaho mba numva ko ubuzima bwanjye jyewe ngomba kubugenderaho nkuko nyine nkuko Imana yabaye ibuntije nkumva yuko nta wundi muntu ngomba gusagarira ntawe ngomba kwimika icyo agenewe nta n'uwo ngomba guhita icyo atagenewe kuko hari igihe usanga urimo gutanga icyo utagenye gutanga ugasanga nyine ubikoze kubera ko hari nyine hari izindi mbaraga cyangwa hari indi pressure ugenderaho ko mu buzima jyewe sinjya nkunda kugendera kuri pressure ngendera ku cy'umutima wanjye umbwiye kuko niwitegereza neza uzasanga kenshi abantu bagendera kuri pressure z'abandi cyangwa kugira ngo wenda biyereke abantu cyangwa kugira ngo ngende nkore ikintu runaka abantu banshime nta kintu biba bimaze usibye ko bagenda bakuvuga baturiya muntu arafasha ariko muri babandi bakuvuga hari abagaruka none bakaza gushyiraho comment imbi kuri bya bintu ngarutse inyuma gatoya ndibuka sinzi nimba wibuka nigeze muri cya gihe cya nyakwigendera Pastor Togene akiriho akimara kwitaba Imana ahasigaye ikibazo cy'abana yafashaga bo banyabugogo hariya yego nge nagiye kuganira nabo nitwaza n'umupasiteri umwe umupasiteri n'umuprofeti ndamwitwaza turagenda turabafata tubashyira ahantu hamwe dusangira nabo ibya saa sita turaganira ariko ikintu nabonye wenda nyakwigendera Imana ikomeze imuraza heza ikintu nabonye yakoraga cyatumaga abana bamwiyumvamo nuko yisanishaga nabo uyu munsi umuntu aba yicaye mu modoka arimo gutwara akumva yuko adashobora kugera imbere agakora akisida nawe agasanga abandi akumva yuko umuntu umusabye lift kuyimuha ashobora kuba hari ikindi kintu agiye ku nyine ugasanga akenshi ubuzima tubamo budutegeka ibyo uko tugomba kubaho ariko nanone iyo udashoboye kwiha umurongo wewe ubwawe usanga rimwe na rimwe urimo gutandukira niyo mpamvu ibyiza rero ubwo buzima ni buguha umurongo wo kugenderaho nawe ujye ugerageza bwa wa murongo bwaguhaye ubanze uburebe se kuko uri correct uri perfect ndi kugendera mu nzira ya nyayo cyangwa rero rimwe na rimwe iyo utiyatse biriya bintu biguhereza imbaraga zo gushobora bigupushinga gukora ikintu ukumva ko ugomba kubigenderaho rimwe na rimwe usanga urimo kugenda urengera ko ibyo utagomba gukora ni izihe ngaruka ziva mu kwishushanya cyangwa se mu kwiyereka sosiyete uko utameze ni uguseba guseba ni uguseba sobanura ko karu neza gute ubwo ngubwo ingaruka ziva mu kwishushanya iyo wishushanyije buriya rega iyo wishushanyije ntago uhora wishushanya kuko ushobora kunyishushanyaho uno munsi nkagukorera ibyo wansabye kugira ngo dukorane bya bindi kuko wishushanyije ariko ejo ushobora kuzabona wa wundi wawe wa nyawe wewe wa nyawe nshobora kukubona kubera yuko icyo wakoze bwa mbere cyari ukwishushanya ariko nyuma noneho wakoze icyanyacyo noneho kiriya cyanyacyo gitwara igihe kinini kurusha icyo kwishushanya kuko ntago wakwigira umwisilamu imyaka icumi kandi uri umukatolike ntago byakunda
urigira umwisilamu uyu munsi kubera yuko hari umwisilamu ugiye gusaba serivisi ariko numara kwigira umwisilamu nuhura n'umukristo ari kumwe n'umwisilamu wa wundi wasabye ya serivisi n'ubundi bizagusaba ko wa mukristo nagusuhuza ngo yese ashimwe uzikiriza ngo asalamu alaykum ntabwo byakunda ntabwo byakunda ibyo rero ntabwo bihura arya ngo ikinyoma ngo arya ngo kirara sinzi ukuntu bajya bavuga ngo ikinyoma ngo ni gihabwa intebe kabiri nago nago je ibintu by'imigani mbizi cyane kubera ko nago nagaho nize higeze hanyumera guhura n'imigani ya kinyarwanda urumva rero nago nayimenye ariko mbizi neza ko kwishushanya ari bibi pe ni bibi kuko urishushanya ukigira utariwe kandi end of the time nyine wisanga ha handi wagombaga kuburi eh nta mpamvu rero kwishushanya eh ama bantu abantu benshi ubona ukabona atangiye aka business cyangwa se atangiye wenda nk'urugero nk'iyo foundation nabyita nka foundation cyane ni yo nuzabwo twahita gute empire ya ugasanga atangiye nka campaign yo gufasha abantu nyine talents like wenda yishingikirije ibintu hirya no hino kugira ngo abantu babibone yuko wenda ari muri move bazamufashe sometime nanibone n'amafaranga turutse muri ibyo be birarangiye reka nkubwire rero ntaguciye mu ijambo so reka nkubwize ukuri ntago ndakenera inkunga y'abanyarwanda cyangwa y'abanyamahanga kuri kiriya kintu ndakihagije ntago ndakenera inkunga inkenera inkunga nzababwira ni nayo mpamvu yugiye kuregisteringa muri RDB bakubaza nimba hari abantu mufatanyije kareba nimba hari abashareholder nimba ntabo nta mushareholder mfite n'ingege nyine rero nta nubwo ndakenera inkunga yanyu nicyo nyine nzababwira uzaduhamagara tubwire ati byakomeye nimuze noneho murebe ibyo mufashe ariko ntago ndayikenera ntago ndayikenera ndakishoboye ndakihagije ndacyahagije abantu ndi kumwe nabo n'abandi bakeneye ubufasha bumva yuko wenda nabafasha muri iyo kariyeri navuze bazazi ibyo nzashobora nzabikora ariko ibyo ntazashobora bazambabarira ubu ufite umubare w'abantu bangahe umubare w'abantu mfiteho ni benshi kubera yuko mu bahanzi mfite abahanzi bagera muri 29 baririmba bitandukanye harimo aba trap harimo aba rap harimo aba R&B hari nyine batandukanye bakiri batoya bagifite imyaka mikeya bagikeneye kuzamuka harimo abana bakina comedy warababonye babandi baje biyambitse nk'abagore kandi ari abagabo barahari nabo nshaka ko vuba ahangaha bashobora gutangira gukora ibyo biriya bya stand up comedy bo ubwabo none nta bandi dukuye hirya no hino bo bakaza bakabanza bakiyuba ku bwabo bakishakamo izo mbaraga noneho harimo abakinnyi ba filme ariko bakinnyi ba filme bo ntago nabarimita nababishaka bakomeze baze kubera yuko zo filme zo ziri hafi gusohoka nyinshi mbonereho gushimira umudamu witwa Mama Sava aramfasha cyane kubijyanye no na screening aramfasha cyane kubijyanye no gukosora imyandikire y'amafilme n'ibiki byose urumva hazasohoka filme zifite quality sibyo zizaba zifite quality kuko ntago dushaka guha abanyarwanda ibintu bitameze neza kuko twaje gusanga biriya bintu ari ibintu biruhura abantu muri rusange kandi impamvu wenda nabitinzeho cyane nuko ibyo bintu nanjye narabyize muri Tanzania aho bita muri Kaole Sana Group Dar es Salaam narabyize ibintu byo gukina filime nuko nabonaga nta hantu hari urwego rwanjye rwo kujya gukinamo ariko ubu ngubu ndimo ndabona ko birimo kugenda bijya ku murongo bakiramane barimo barakora ibintu byiza cyane bakibonge barimo barakora ibintu byiza cyane ni benshi barimo babamenya barimo baratuma abantu bishima bakaruhuka mu mutwe kuko nicyo kintu cya mbere abantu baba bakeneye kuruhuka mu mutwe noneho no kwiga ya masomo iyo waruhutse burya amasomo urayafata yego nicyo cyiza cya filme ukomoje ku kantu ka Kiramane rero na Clapton mita niyoka kumutse mu minsi yashize hari akantu kaje Clapton arimo aravuga ngo baramubajije ngo kankarebe neza nkakubazeho nakarebye neza yego ni ikiganiro yarimo arakorera kuri MI faranga ni utabyuha ahubwo yego abakire tuzi abantu babyimwa ni abantu bashaka kubyerekana bashaka bayabonye Bro,
Sechi ya fata. Na mugani ya si maisha. Ari indani nishu. Ari indani nishu. Na kashu nishu. Na kashu nishu. Mwaka ya njoo inge. Ukwa awayubu kawa ya vuhu ya. Njina wakomba kubesa. Agashkwa. Zukuja muku Austin mwini astroka sa. Ngabantu bazana inda ngo nabiki nababyibuha ngo babari umuhararo buriya se nibyo ra ndakubajije rega hari ibintu ubuzima bugutegeka eh hari ibintu ubuzima bugutegeka ariko nanone ntago ngo nabavubuka ntago ari ubuvubuka ntago ari ubuvubuka none se nimba wararyaga ugenda namaguru ukava hangaho ukajya kurya mu biryogo ukongera ukagaruka hangaho kugira ngo wongere ukomeze akazi none uno munsi ukaba wicara mu modoka kugeza mu biryogo karyaho kongera ukagaruka ku kazi ushaka kumbwira uko uwo muntu wa mbere n'uwa kabiri bameze kimwe byanga byakunda zakaruri watakazaga mu muhanda zakaruri watakazaga mu muhanda ugiye kurya uno munsi urimo urazirekipera kuhera yuko nta hantu urimo guhurira n'izo ngendo rero ikindi ibyo bintu urumva Clapton rega n'umunyarwenya ibyo yavuga byose buriya n'urwenya bashaka kugira ngo abantu baseke n'ose urashaka kugira ngo Clapton azaza hanga avuge discours nk'iya minister ntago byakunda abagomba gushyiramo ibintu bibasetsa haba hari mukuri ariko rero ni hari gihe haba nta n'ukuri kuri basetsa none usasereza oya tuvuge ibintu dusubira ibindi oya arabusetsa usasereza Reka wenda tugarutse kuri icyo kintu yaravuze ntabwo ari ugusesereza kuko nuwo yabivuzeho nawe ni umunyarwenya nawe rega yaramusubije ntabwo njye nigeze mbikurikirana ntabwo ndimo kubona umwanya uhagije wo gukurikirana ibinyamakuru cyane nshobora kuba ariyo mpamvu wenda ntabibyumvishije ariko ni abantu nzi neza yuko ni inshuti cya mbere nta rero ntanuwaca mu wundi kugira ngo agere ku wundi ni inshuti muri make yari inshuti buriya zibayeho zifite uko zibana n'ubundi yego yego nari nyiri kuri side ya company yawe nahise nibaza ikibazo kubera iki nta bantu bajyanye n'itangazamakuru barimo bakora media kubera iki abitangazamakuru abitangazamakuru kuko nanjye ndi mu itangazamakuru nanjye ndi umunyamakuru wenda nubwo ntajya mbibonera umwanya ariko iyo nabonye umwanya ndabikora ariko iyo ntabonye umwanya hari abandi mfata nkabwira nti mukora ibi biganiro mwaprodinga ibi mukora ibi kubera ikibazo cy'umwanya mutoya ariko vuba aha ngaha ndaje ntangire nkubwire ko nabonetse noneho ngikorere ko ubyikorere rimwe na rimwe usanga iyo wikoreye ikintu hari naba ari na nge nari nkomoje ku mpano aho nkuko wafashe wenda abahanzi ufata abanyamakuru barimo ndabafite batatu ndabafite batatu umwe afite imyaka nka 21 undi ni umukobwa ufite imyaka 23 undi afite 19 yacikirije amashuri ariko ndashaka kugira ngo nawe banze mujyane mu aho yihuguriraho gatoya navayo aza kumeza umwuga ameze neza urumva ntago nabibagiwe ega nakubwiye naragiye mfata muri domenizo ahantu hose ngenda mfatayo kugira ngo byibura ndebe ko hamwe hashobora kuzamura handi yego impamvu nari nkomoje aho ngaho rero mu minsi yashize inama y'abaminisitiri iherutse kugira Sandrine Sheja umuyobozi wungirije wa RBA aho ubu ari kuzajya ayoborana na Cleophas Barore abantu benshi byabuvugishije amagambo bamwe bati gute kigo kimwe umuntu ava mu kigo kiguri cyakajya mu kindi kigo gute kigo cya RBA kijya kurokirita mukozi muri Kiss FM gute bigaragara gute wowe mu ishusho yawe wabibonye uti uzi ikintu kinshimishije se nuko ubimbajije nawe ari umunyamakuru kandi mbizi neza ko aho yatangiriye atagumye aho ngaho hari n'ahandi yagiye ni ukuvuga ngo hari ikintu abantu rimwe na rimwe bitiranya tujye twitiranya tujye tumenya ubushobozi bw'ikintu runaka dufite noneho icyo kintu tumenye ko gishobora no kutworiyanta ahandi hantu wenda tutari tuzi ko dushobora kugera kuba Sandrine uno munsi arimo kubarizwa muri RBA none nk'umuyobozi kandi yasanze none muri RBA harimo abandi bantu bamazemo igihe ni ukuvuga yuko afite ubushobozi ese kubera iki bwa bushobozi bwe tudashobora kumushimira ubu umuntu aje akakubwira ngo ngiye kugushimira ibiganiro byiza ukora
ntago wakwishima cyane n'uso urakeka ko Sandrine atishimye kuba uno munsi afite ubikizere n'igihugu erigira ni televiziyo y'igihugu ni radio na televiziyo y'igihugu nimba ari ibintu by'igihugu bivuge yuko babonye ubushobozi afite uyu munsi dufite aba MC benshi cyane mu gihugu ariko kubera iki mu kirori gikomeye hagenda Sandrine hakagenda na Lucky kubera iki nubwo baba babonye nyine hari ubushobozi bafite exactly yeah. ubwo bushobozi bafite rero nibwo bugukura hari ubwo bushobozi ufite nibwo bugukura ku ntebe imwe bukwicaza ku yindi nimba ufite ubushobozi ni ngombwa kuva hamwe ujya handi njewe biriya bintu ndabyemera cyane biriya bintu ndabyemera cyane uno munsi kuba uno munsi kuba ufite witwa ngo uri deje uyoboye ikintu runaka kandi nta bushobozi ufite kuba bazana umuntu bakakubwira to ura none uhurungiriza uyu muntu twazanye nta comment watera kuko wa wundi waje afite icyo kurusha abenshi nyine bavugaga ko buriya gukura ngo umuntu ku kigo hari abandi basaziyemo ngo bigaragara biti none se gusaza ni iki erega gusaza wese ubusaza bwawe babuguhembere niyo mpamvu hawo pansiyo niyo mpamvu umuntu wagiye muri pansiyo bamuhemba nukubera ko babona uko yakoze koko ariko nimba umuntu no munsi tumukeneye kugira ngo aze azamure ikintu runaka uwo muntu ni gute ushobora kumusubiza inyuma uyu munsi nimba Sandrine Sheja Butera avuga kuri Kiss FM abantu bakavuga ati wow uriya mugore afite ijwi ryiza uriya mugore ni umuhanga uriya mugore ibintu akora arabizi sibyo uyu munsi ukumva yuko kumushyira kuri RBA wakoze ikosa ahubwo wowe nuko utazi icyo bakoze kuko biriya binterega ni business none se RBA yo ntago ari business kuba ari televiziyo y'igihugu ari na radio y'igihugu ntago ari business cyane kuko nubundi already abakoraho barahembwa kandi baraninjiza nago wajya gukora ikintu for nothing wajya kwamaza kubuntu nago bibaho just nimba rero ari business nimba rero ari business umuntu wari wese wo mu businessman iyo ufunguye business ugomba no gushaka abakozi bazakuzanira abakiriye bivuge ngo nimba hari umuntu wumvaga kuri Kiss FM akumva ijwi rya Sandrine rikamukurura rikamwattracting akumva ashaka gukomeza kuryumva bijyanga byakunda azashaka kumenya ikiganiro Sandrine Sheja Butera sigaye akora kuri televiziyo Rwanda agiye kuba umuyobozi no erega kuba umuyobozi ntago bituma udakora none se Cleophas ntago ari wowe uyoboye none se akora ibiganiro bingahe nta biganiro akora arabikora sometimes ari jari nawe mbona yo umukuru w'igihugu akeneye press conference akenshi ni Cleophas ugenda kubera iki ari Cleophas kubera iki noneho Cleophas bamuhereza uriya mwanya wo kuba deje nta wundi wasakuje kubera iki basakuje kubera Sandrine ese buriya Cleophas yaza kuba ari nko kwisango bakamuzana kuri Arabie bari busakuze no tureke matiku tureke no kwishima no gushaka kujya mu bintu bitana tureba biriya bintu iriya ni business ahubwo business rimira kubabaza kubera kubona hari ikintu kigiye kwinjira hariya cyakabaye kinjira handi Sandrine ibyo akora arabizi cyangwa se muno kimwe ukanasanga wenda ari hamwe ari bamwe mu basanzwe bakoramo bagize nk'ikibazo wenda cyuko kuvuga ati twe kubera iki atari twe barebyeho kandi twaye dusanzwe n'igihe muri hano muri kino gitangazamakuru kubera iki atari twe barebyeho urumva RBA ifite abanyamakuru beza babahanga kandi benshi babahanga pe kandi benshi cyane kuba rero ifite abanyamakuru babahanga kandi beza my dear friend ntago nakubeshya ntago burya n'ubwiza burarutana niyo mpamvu ushobora kubyara abana ariko ukabuzi uko muri abo bana harimo umwiza kubaruta rero ntitukazajya dufata ikintu tureba ngo dushake kugitindaho kandi tukireba uyu munsi Sandrine ari mu bantu bamaze gukora bamaze kwemsinga ibikorwa byinshi cyane aho umukuru w'igihugu ari ndetse n'izindi press conference nyinshi zakozwe kandi yarari imbere nk'umuyobozi ikindi niya kubajije ikibazo umva ko kibajijwe n'umunyamakuru nta gukibajijwe n'umuntu urimo gushakisha kibajijwe n'umunyamakuru ikindi Sandrine ashobora kuba nta mutima mubagira nubireba cyangwa nuna reba n'abantu bakoranaga nawe
harimo batari bishimye yuko azamutse ariko ba donc bafite ikibazo giko cyangwa navuga ikira navuga ko bafite icyuho kigaragarira abantu ku buryo bufatika aho yavuye ko hari icyuho gifatika aye nakantu nabonye abantu bagiriyeho ariko nyine ni babandi batera inzenya bati abakozi bo mu rugo bazongera bazongera guhamagara ndi none indi uzongera kubavura imitima urumva kuba uri umukozi wo mu rugo uri umuntu so kuba uri umuntu rero kandi ukaba uri umukozi wo mu rugo cyambere cyo reka tujye tubashima badufatira runini batuma tubaho neza kuko kugira ngo ubone y'umuhemba nuko uba wakoze no kugira ngo ubushobore kumugaburira nuko uba wakoze kandi nimba umugaburiye akagira n'igihe cyo kumva radio urumva kuri bosi mwiza ugiye wicara ahantu wishimye uri bosi mwiza kabisa ariko nanone umukozi wo mu rugo azakomeza kumva ibindi hazakomeza kumva ibindi nkuko nawe ujya kuri YouTube kumva ibindi busa no munsi DC Crema ayifunze iyi channel izindi channel ntizakomeza nese zikomeje ba banyamakuru ntago babona ibyo bagenda bavuga bagenda babibona ahubwo ikibazo twibaze kubera iki byabateye ikibazo kubona Sandrine agiye kuba umuyobozi ahantu atakoreraga ahantu tutitegaga kubona yagiyeyo nukubera iki igisubizo gihari ni kimwe nukubera ubushobozi bwe ikibazo gihari gikomeye cyane nukumenya nukubera iki yavuye ku kinyamakuru kimwe akajya ku kindi noneho akajya ku kinyamakuru atakoreragaho yamara kugira ku kinyamakuru atakoreragaho ibyo bintu byumve neza agahita aba umuyobozi hari igihe ushobora gusanga bari bamaze igihe kinini banegotiating icyo kintu reka n'ubundi nago nago umuntu ya hananuka gutya ngahita avuga ngo ndakubonye ngo ino ngo akazi ntibikunda aba yarakwitegereje yarakoze research kuri wowe nyine yarakorektinza information nuse nkubaze uyu munsi wowe uyu munsi wa none turimo kuvuga ubonye ubushobozi ufite ubushobozi bwo kwishyura Sandrine ngo aze abe umukozi wawe ntago wamuhemba supromba ubushobozi buhari nyine watu ubwo ubushobozi buhari wowe ufite tuvugisha ukuri bako ikibazo nuko nanone muri business kandi rega ni ikintu cyumvise ikibazo nuko nanone ashobora no kubyanga bitewe na platform mujyanyeho ashobora kubyanga yeah. ariko buriya nta mu business man cyangwa mu business woman ushobora kwanga amafaranga umuhaye icyo ashaka kuko iyo platform ya ashobora kuza kanayubaka fra reka nkubwire hari nk'umuntu urumva ushobora nk'urugero kumubwira ngo ngiye kugwereza amafaranga yose ashoboka ushaka uze kuri platform yiri nyine akabona platform agiyeho iri muteri kuzo kurutuko yari gukorera make yakaguma kuri yo platform nini ibyo biri nako byemera ko bibaho erega ari ikintu nyine ndimo ndabyumva ko bibaho ariko biba ku muntu utari umu businessman biba ku muntu utazi icyo ashaka ubushobora kumbwira ngo uranyishura $15,000 by'idolari ku kwezi aho narindi nahembwaga $5,000 ayo mafaranga arenga noneho ukambwira ngo noneho na cyano ntayi hari n'ugutangira from scratch ukambwira ngo ngiye ntago mbikora none se wemera yuko ushobora kugenda ugakora amafaranga bitewe n'igihe uhamaze sometime hari igihe n'igihe ibintu bitanagenda neza kuri yo platform ugiyeho bikanga ugasanga biranze noneho wasubira ahandi wongera ujya ku isoko ugasanga wavuye pose bitewe no kwitesha agaciro kwawe ntago ibyo bintu byaba kuri Sandrine oya n'urugero twari dutanze oya turimo turavuga kuri Sandrine ariko ntago ibyo bintu byaba kuri Sandrine kuko Sandrine uko yiyubatse bitandukanye n'uko abantu baza bakiyubaka hanze ahangaha urugero uramubona yago uribuka izina yari afite mbere y'uko ajya mu muziki noneho nugaruka inyuma gato uraza gusanga abantu benshi hano hanza bavuga yago n'ibinyamakuru byinshi baramutinyutse n'ibinyamakuru byose si bamutinyutse ko bamutinyutse jya kuri YouTube channel ye ureba abasabu afite noneho umbwira abantu bamuri imbere ku basabu ni bangahe urebe views agira noneho umbwire ngo ibyo bintu yakoze byamutwaye iki
buriya ahubwo ikibazo mu Rwanda ntago bazi kumanaginga fame ntago babizi urumva ikibazo gihari uyu munsi Diamond arimo aragenda akajya ku muhanda agakura ikintu kimwe akantu kamwe gato cyane ifoto iyo foto imwe ikavugwa mu bihugu nka bingahe byose nka mirongo ingahe ibyo bihugu byose bivuga kuri Diamond uzi impamvu ababikoze se nase niba ubushaka kwitesha agaciro oya nukugira ngo atibagirana nukugira ngo atibagirana biriya bintu rero bakorera yago bakamutuka bakagira ibiki bakashyira marikodi hanze bagakora ibiki ntago buriya baba barimo kumuhemukira baba barimo kumufasha nutazi yago ajya kumureba kugira ngo arebe uwo muntu bavuga ninde akamushyira views akamushyira sub akamushyira watching time akamumenya n'ese ubwo yago arahombye oya mbwira igihombo yago afite akubuga abanyarwanda benshi bakoresha izi mbuga bajya muri ibi bintu yaba bari bazi gukora nka yago aho nanjye mbona nibaza impamvu matiku yago atajya arangira yago ni umuhanga ntago uzumva amatiku yago yarangiye n'ubu ku munsi w'ejo nahoze ndi kumva space yakoreshejwe hostinzwe n'umufiyemeri maybe w'umudiaspora ariko n'ubundi already tik urihora ari itiku nirijya rirangira buriya rero yago ubundi yago ni n'umuhanzi ni we muhanzi wemewe kuko yago biriya bintu akora nibyo bikenewe kuko ni umu public figure agomba nyine abantu bagomba guhora bamubona kwa guhora bamubona rero ni nako kwamamara n'ese nashaka kwamamara n'uzarebe nasohora indirimbo ntago izarebwa se kubera amagambo bamuvuzeho ese koko dusubiye inyuma yago indirimbo aririmba nimbi oya n'ese kubera iki bamwibandaho cyane kubera iki bamwibandaho cyane so rero yago ni umuhanzi Ni umu content creator mwiza cyane. Buriya yago ni umu content creator nemera cyane. Azi byarimo, azi industry akorera. Uzi nundi? Tycoon Ndahiro. So umunyamakuru? Yego. Tycoon Ndahiro. Nawe ni umu content creator uba. Uriya mwana namuterera na salute. Azi ubwenge. Gute rero? Aho yakorera ubu ngubu niho agikorera ako bibaho nk'ibyo nahantu bitaba none se we yimuka ni ba upgrading nyine bakava hamwe bakajya ahandi kubera iki se yavuye hamwe akajya ahandi akajya hari inyungu nyinshi kurusha si byo nyine se twari turi kuvuga kuri Sandrine nico rero ndimo kukubwira ngo umuntu ukora ibyiza igihe cyose umuntu ukora neza igihe cyose ariko hari n'igihe n'umuntu ava mu kazi kamwe akajya mu kandi bitewe wenda n'uburyo akazi kamwe kari kumworohereza ndaguha urugero Tycoon yakoraga mu gitondo kuri Radio TV 10 yego nimugoroba agakora kuri naho na nimugoroba ubundi yarafite ikiganiro mu gitondo afite n'ikiganiro nimugoroba yego ibyo bintu kuri managing ugasanga nyine sometime nyine arakora cyane aravunika yarafite ikiganiro cya sport ni kimyidagaduro yego ugasanga nyine aravunika byatare noneho ku show yagiye ugasanga wenda n'urugero arimo arakora ikiganiro kimwe arahosting ikiganiro kimwe wenda sarerirenda kongana na yayindi akavuga ati mpunze imirimo myinshi ngiye kuri platform nini n'amafaranga wenda yiyongereho ntabwo ariko kuri ukuri ni uko rero Tycoon ahantu ari niho hembwa amafaranga menshi ariko ni nahakora cyane kuko uriya mwana azi gukora azi gushaka amafaranga azi ni umu content creator mwiza cyane buriya yanakinnye na filime yabishobora yakina filime neza cyane hari utuntu twe ajya akora rimwe na rimwe njya nkurikirana ku ma TikTok ma Instagram afite igisokozo mu musatsi rimwe na rimwe yabanje kuba umukomedi subizi n'ubu ni umukomedi ariko yiteye yarabigabanyije kubera akazi uturungo ku munwa ariko ugasanga ni umuntu urimo gukora ikintu isoko rikeneye yego rero umuntu uzi kugaburira isoko gute twumva yuko uwo muntu ari umuntu uciriritse ntabwo ari umuntu uciriritse please umuntu uzi kugaburira isoko umuntu uzi kumenya ngo isoko rye rirashaka iki akamenya kurihaza
uwo muntu ntago ari umuntu uciriritse ahubwo ikibazo ni mindset z'abantu wenda baciriritse hanze aha ngaha batazi ngo umuntu yarimo gukora iki kintu abashaka kugera kuki kuko iyo umaze kumenya icyo ushaka kugeraho ni nabwo umenya aho ugomba kugikura cya kintu ushaka kugeraho yego kuko ntago ushaka kumbwira ngo uyu munsi reka nkubaze nturatunga miliyoni ngiye kuguha miliyoni 100 ubwo se sinkugoye mu mutwe ubwo se miliyoni 100 uzamenya uzikoresha iki kandi na miliyoni utarayitunga wamenye uzi managing ubwo se singiye gutuma urwara sida ukanywa amayoga menshi ukakora akavuyo kadasanzwe ukabona ukabura n'umwanya w'akazi cyane ariko uriya mwana ahantu yahereye nahamaze kugera amafaranga ariyo yose yabona yayajera ayariyo yose yabona yayajera kuko buri umuntu wakoze guhera hazi kuzamuka akagera hejuru abaza aho yakuye amafaranga abazi nuko yamuvunnye abazi n'uburyo yayajeramo so rero abantu nk'abari abo content creator nk'abari abeza dufite mu Rwanda ni bakeya ahubwo ikibazo abandi baza baje kwigana uzi impamvu nkora ibiganiro ndi off camera n'ukubera ko ntago ndakenera gucuruza isura yanjye ntago ndabikenera nimbikenera nanjye nzaza mbabwire nti noneho nanjye mbatumire mbabwire ni muze nanjye posting ibiganiro byanyu sindabikenera ariko ndabizi neza yuko ari umwuga ugomba kwinjiramo uzi icyo ugiye gukora nimbuje uje kugira ngo utuke abantu urajura batutse ariko nubwo batutse birabababaza ariko kandi abantu bamenyereye ni abantu musanzwe mu braga ni abantu musanzwe muziranye ibyo bintu ntago giyewe ntago umuntu yaza ngo apfe kuntuka nta kintu tuziranyeho si ubuntutse gute nta kintu tuziranyeho ah si byaturukaye ntahantu na hamunzi urambonye uhise untuka kuko ni igihe maze urakizi nakabaye ubu ngubu abantu bose bakabaye banze ariko si ngombwa ndimenyekanisha bimfashe iki nona ni numva ko biri ngombwa nzabikora nta n'ubu muntu bimbwirije nzifata mbikore ariko nimbikora nanjye nzakora icyo mbona ko gishobora kunyinjiriza nzakora cya kindi mbona ko kiri ngombwa ko kinyinjiriza ntago nzapfa gukora ikintu icyo cyose kibonetse nk'aba banyamakuru tubona b'umwuga bari hanze aha hari nk'umunyamakuru usanga afite izina afite buri kimwe cyose ariko yajya gukora agakora ibintu by'ubugoryi simbavuga nta nubwo wanabankuramo ndabizi abanyamakuru mugira amatsiko sindi bubakubwiye ntabwo wabavuga ariko turabaza benshi bagiye bakora ibintu bakagira bate ntayagwa yabikomojeho ngo araho bamuhamagaye bagiraga bate bamukoraho amakontenti amusebya n'ibiki yego wenda ntiwabavuga ntabwo turabazi ni akazi kanyu uba mubazi ni akazi kanyu biranabareba ariko njyewe sinabavuga ariko reka nkubwire impamvu ntabavuga ni iki nuko ejo n'ejo bundi dushobora guhura tugiye gukora ibindi biganiro wenda ngiye gukorana nabo ibiganiro bitewe abahungu banjye n'abakobwa banjye bashobora gukenera gukorana nabo ibiganiro bo muri impaya yanjye nshobora kuzacishaho itangazo wenda kuri platform zabo ibyo byose ntabwo utabavuga nyine ni kubera yuko nyine uzabakenera oya none se nakuvuga kandi nzagukenera tujye tuvugisha ukuri ariko ibintu biri straight buriya ubwije umuntu ukuri urumva oya nabo rega si ngombwa ariko nabo bariyize ariko ntibareke gukina komedi mu binyamakuru ntibaze babahereze abanyarwanda icyo bashaka icyo bakeneye kuko wowe nujya kuvuga ngo ugiye gushyira ubuzima hanze bw'umuntu runaka ni ukuvuga uwo muntu mwigeze kubaha inshuti si urumva wari inshuti nyine ugiye kumushyira hanze ubwo wari inshuti ye koko n'umunsi umuntu yari ifata ngo ngiye gupostinga ngo ibintu ngo arimo kunywa urumogi birakumarira iki utangiye kuvuga jihadi kandi oya ntago ari jihadi mvuze ninde se uvuze ntago ari jihadi mvuze ntago ari jihadi mvuze mperuka uvuze ngo agiye gushyira hanze ibintu bye byose n'ibiki jihadi afitanye ikibazo jihadi ntago mbizi nimba jihadi nawe yarabivuze ariko hari undi irene se ese ko nakubwiye ko ntabwo ndi buvuge urashaka ntabwo ndi buvuge wowe wambaza we abaye ari na Irene n'ubundi nawe wumva nawe ntabwo babanye neza reka kutabana neza ntabwo ari itegeko rero se reka nkubaze ubundi buri muntu ntafite ubwenge yego ese gukoresha ubwenge ufite n'itegeko ngo guki ufite ubwenge bwawe
gukoresha ubwenge bwawe n'itegeko ni itegeko guteze umva umbwire impamvu ari itegeko eh ubaye udakoresha ubwenge mu bintu byose ukora nta nubwo waburiho abantu bose barimo gukoresha ubwenge barimo gukora ibintu tureba hanze ahangaha nta bwenge bafite babashizemo ubwenge ahubwo bwabo nese harundi muntu ugitira ubwenge bose bakoresha ubwenge bwabo nyine nk'urugero hari cyo wita ubwenge hari n'icyo undi nawe yita ubwenge kuri side yiwe nk'ubu wowe ushobora kumbwira uti kuba mfashe imikoro ireba hano iyi logo ya DCTV igaragara ni ubwenge nashizemo none undi nawe ntanibyo nari nabonye nyine n'urugero nguhaye undi nawe akavuga ati kuba nafashe ino mikoro ireba hano logo itagaragara nanjye n'ubwenge nashizemo abantu babiri se bose ntibakoresheje ubwenge ariko wowe umurebye wowe n'umurebo urasanga nta bwenge yakoresha kandi we ku giti cyazi ko yakoresheje ubwenge okay ubwo rero ni ikibazo cy'ubwenge butandukanye ahubwo abanyarwanda bo nibabasha kuko n'ubundi ntabwo wabyuka mu gitondo ngo uve hano ugere hariya nta bwenge ukoresheje buriya hari igihe njya ndeba abantu buriya nshima cyane aba content creator dufite mu Rwanda kubera yuko abenshi ni abahanga abenshi ni abahanga pe buriya hari nk'umuntu wifata akavuga ati noneho ngiye gutuka Sky tukarabaye sibyo yego iyo umututse nawe akaza kugutuka umuhaye content umuhaye ikiganiro agiye gukora akagikora ku binyamakuru bitandukanye nawe akagenda akagutuka Skype nta kintu ari buhombe kiramugaburira ahubwo ari nkanjye Skype nazajya mpora mbendereza mbagabushotora kugira ngo mubone mbese muri makeya ibintu ushatse kuvuga wenda tubyoroshyemo uravuze ngo aya matiku n'aya mabifu ntukeneye akarangira erega nicyo kiranga social media nicyo kiranga intuza izi platform dukoreraho ubu koko yagakomeza ati ikurane na bayirene akomeza ati ikurane na basabe ngaho na ba Jihad na ba Brian hanyuma se uzareba ikiganiro cya tikuweho ayo matigo gifite views zingahe reka abanyarwanda bakunda karabaye bakunda byacitse none kubera iki twumva ko abanyarwanda tudagomba kubagaburira ibyo bashaka reka tubaha amatiku kuko niyo bakunda bakere amatiku noneho bitikurana none se urashaka ngo bakore iki kindi ariko se bro uzi ko wabyibagiwe nimba abo tugaburira ibiryo dutanga ari byo bashaka kubera icyo ushaka ngo tubahindurire none se urakeka abo bantu urimo kuvuga ni abantu bafite amazina akomeye kubera iki se baguma muri ayo matiku ntabwo bakabaye bayavamo si abantu b'abagabo ntiharimo n'abagore bakuze n'ibiki byose kubera iki bayagumamo se impamvu bayagumamo ni uko bagaburira erega amatiku si mabi keretse wagiye muri politiki ukajya kuzana amatiku muri politiki basigaye babivanga noneho ugasanga noneho binjiye no mu buzima bw'umuntu buri personeri nk'uwo ndagushyira amavideo yawe hanze ngo uri mu biki n'ibiki ngo ngaho ngo ndagushyira amavideo yawe hanze ngo uri kunywa amatabi ibimugi nari na video ejo bundi nabonye bari kuvuga ngo ni yago ngo uri muranywa ibimugi ubwo urumva ayo matiki ramutse akomeje nase warabyemeye njyewe nasha utavugishije ukuri ya ntago ari yago pe nuko abantu babikuririje nyine icyiza gihari uri umunyamakuru ariko nanone ufite experience ku bintu bya editing ibintu byo kweditinga ibintu by'amafotoshop urabizi neza yego ubwo se nk'ubu ngubu uramutse ufashe nk'ifoto yanjye ukayeditinga kanshyiraho ndimo kunywa urumogi n'urugero sibyo kandi sindunywa ariko iriya foto yo ntabwo ina editing sibyo nako iriya video ntabwo editinze ukuntu imeze ni umuntu nuko afite luku nyine afite umutwe umeze nk'uwayago mukuntu noneho undi ku ruhande ibintu byabihuye undi ku ruhande yarasetse neza agatwenge kenda kumera nk'akayago none se reka nkubaze ifoto wabonye ni video iyo video wabonye muri video hajya humvikanamo umwuka w'urumogi cyangwa impumuro y'urumogi bigaragara ariko nuza kuri aba bakazingazinze bigaragara ko ari itabi uno munsi se ufashe wenda ntituzi ngo ni urumogi ni igikamba ntituzi ngo ni iki ariko
byagaragara ko ari itabi kandi naryo yikoreye atari rino ryo muri nuzi hanyuma so ufashe iri SM z'inzi sport z'inzi iki ukazifata ukazikura muri kare gashashi kare gapapuro ugashyiraho gapapuro kawe wikoreye warenze akabari kunyweramo ndovuga ngo ntago wenda gafite ubuziranenge ka kandi rya ririmo ukabikuramo ukabishyiramo ukarinwa umuntu yamenye urimo kunywa iki direct ako kanya umaze uje utekereje ntago utekereza kare urumogi cyane nise ko iki dutekereza ikintu umuntu tugete tumva yuko tugiye no kubishyira hanze ko ari urumogi yanywaga kandi urumogi nta mpumuro urimo kumva y'urumogi kuri video video ntago igira impumuro uri mura mushinje gute yarabikwibwiriye se ngo narunweye njye ku giti cyanye rwose yavuze ko ese kubera iki abantu hanze angaha barimo kwigira baribu ntago rekere ribo abakozi babo ntago bahagije n'urimo barigira baribu kubera iki umuntu arifata agafata inshingano ze akumva yuko agomba kuva zisize ku ruhande gatoye akabanza akajya kwihiza aribu akaba umushinja cyaha akaba umwavoka akaba umwe mugenza cyaha akaba na perezida w'urukiko agacana urubanza ibyo bintu bihura ibyo bintu ribu nimbi bikurikirana kifite uko bikurikirana bareke akazi baretse ababishinzwe bakaba ari bo babikora rimwe na rimwe abantu bivanga mu bintu bitabareba nicyo kibazo ariko ba content creator bo turabafite beza nibakomeze ba creating ibyo wa creating kandi turabyishimira tunanabireba bikanadufasha fresh kabisa mu minsi turakiri kuri kungingo yitangaza makuru mu minsi mu munsi umushize ku munsi wejo nibwo umunyamakuru akuraga kuri BNB FM umunyamakuru akuraga ibintu bijyanye na politique ahanini cyane Scovia Mutesi ndakeka na muntu umutamuzi bivuga yuko ashobora kuba sinanashobora ariko nitangazo riri official yuko yeguye ku mirimo yakuraga yasezeye mbese ku mirimo yakuraga itangazamakuru abantu bakibaza ese kuba Scovia yasezeye kuri BNB bihurira he nuko Sandrine Isheja bamwimuye ku mirimo yiwe yakuraga kuri Kiss FM agahita ajya kuri RBA sauti naho bihuriye pe itsindi nanone rega buriya abakire gukoreshanya biragoye buriya gukoresha umukire biravunye twagiye gute rero ubwa hane yo banije mu kiganiro neza Scovia afite platform inganite afite mu 300,000 niba ntibeshye niba atari 200,000 bya YouTube ye abantu bamureba ka tubivuge tubireba neza iyo tuvuga ibintu ntanubwo afite ikinyamakuru kimwe ariko si mama urwagasaba se ariko hari n'ikindi kitwa Scovia Mutesi oya katukirebe nimba ntacyo Mutesi Scovia ndumva ari mama urwagasaba sukafite byiri afite na Mutesi Scovia yego iyo imaze kugira 163,000 yego naho mama urwagasaba iyo imaze kugira abarenga 311,000 yego sobanura icyo kintu rero ntaba boss babiri bakoreshanye none se ukorera kuri YouTube cyane urabizi yego uyu munsi ubutuvugana baguhaye izo mbuga ko arebyire uzikomerezeho ndetse zikomeze zirebwe ngo zirimo kurebwa ngo no munsi ushobora kuzigaburira ukazihaza ukorera n'ahandi hantu icyo gihe habamo ubwitange n'imvune nyinshi none se kuri ibyo binyamakuru Scovia nta bakoze afiteho barahari kandi bose bagomba kurya bagomba kwishyura amazu bagomba kwambara bagomba ibintu byose kandi byose bigomba kuva ku mushahara ahembwe nande na Scovia nusu urakeka Scovia naguma kuri iriya radio azabona umwanya wo kugira ngo ibintu abishyire ku murongo akomeze againinge income nkuko arimo kwigeninga ibyo bintu urumva byakunda ntago byakunda ikindi nimba uri ku rwego rwo kuba ufite abakozi wenda bari hejuru ya 5-6
kwabonye amakuru bashobora kuba barimo ko hari nuwo akoresha nigeze kugira ibyo nkorana nawe ndi manager we mu binyamakuru by'abanyamerika na managing aga sibyo nimba uyu munsi afite abanyamakuru akagira abashinzwe ku editing akagira abafotografa akagira ibintu byose akaba bifite uyu munsi bivuge ngo akeneye guhaza ya audience ye noneho kugira ngo abone icyakuramo cyo guhemba aba bantu n'abagira icyasagura ariko najya kwita kuri biri byiri ya radio bizaguma ari byiri ya radio azahembwa wa mushahara we gusa nta kindi kandi nyamara yitaye kuri iyi ntuza nimba ya uploading agarimwe aka uploading akabiri ya mafaranga ari kuba uravuze ngo yanze kuvanga inchingano nta n'umuhanga cyane buri Scovi ari mu bantu ngiye nkurikira nabo bahanga babaho ni nawe munyamakuru ndeba nkavuga nti byibura uyu nguyu kuko ntagajya mu matiku ako asesengura ibintu bifatika kandi bifasha leta birafasha n'abaturage byo ushobora kuba utajye umukurikirana bihagije wenda kwari umukurikirana nange ndamukurikirana bihagije rero wakabaye uzi neza ko Scovia ni muntu ki ese kubera iki Scovia avuga ikintu rimwe na rimwe avuga ikintu ugasanga muri leta kirahindutse ko iki kintu utakibazaho ese urakeka ko dukeneye abanyamakuru bangana iki bameze nka Scovia ese urakeka tubonye abanyamakuru bameze nka Scovia uno munsi itangazamakuru rya barigeze he Scovia yavuze ku kintu kitwa mituweli urabizi ko mituweli aho wayitangiraga niho wivurizaga akimara kukivugaho cyatwaye igihe kingana gute kugira ngo gihinduke ngubu rwose ahantu hose fa kufite telefone yawe irimo n'indangamuntu yawe irimo n'indangamuntu y'iwanyu cyase y'umukuru w'umuryango tayari ukeka ko ubu ngubu tuvugana umunyamakuru wumvuga cyane n'abarimu ninde sinabarimu gusa Scovi yavuganiye abarimu umushahara wabo kugira ngo uzamuke ntabwo wazamutse ahubwo ku bwanjye giye Scovi namuha n'inshingano muri leta nanamugira Scovi Ari Scovia na Sandrine Sheja ubona ari nde wagakwiye kuba umuyobozi wa RBA aho ngaho naba ngiye kwivanga mu bintu bya politique kandi ntabwo ndi umunyapolitiki ariko bose bafite ubushobozi ikindi ni abahanga ikindi na abantu bafite izina rikurikiwe cyane hano hanze kandi nkuko nabikubwiye televiziyo y'igihugu na radio y'igihugu nabo na abacuruzi bagomba kuba bafite abantu bazima bagomba gukuramo wa musaruro bakeneye sibyo bagomba uzareba ikiganiro azahabwa Sandrine icyaricyo azajya akora kuri RBA cyangwa kuri Radio Rwanda Use usazagikora ari umuyobozi. Erega kuyobora ntago bivuze yuko none se ubu ngubu reka nkubaze. Ubusegeye uko ngera ku kazi wanje nkasanga abantu bose bicaye ku mashine nkajya kuri mashine imwe nanjye nkakora akazi nkako arimo gukora. Bintwari iki? Nase simbayoboye. Rimwe na rimwe ndahagera nkasanga manager ibintu bya mucanze nkaza nkabyikorera. Kubera iki mbikora? Kandi mfite manager mfite abakozi mfite iki kubera iki mbikora kubera ko ni inshingano zanjye iyo ushaka kugira ngo ikintu cyawe kibe cyiza ni wowe ukikorera buriya nta muntu n'umwe ushobora gusucceeding ikintu cye neza ntago bishoboka atari wowe wabyikoreye ntago bishoboka uyu munsi yaba dufite umukuru w'igihugu utaturebera utaza ngo twinjiremo amenye ibibazo dufite uyu munsi ibibazo byacu ntago byakabaye birenga n'umudugudu tujye dushima imana nge wenda rimwe na rimwe wende ngira opportunity yo gutembera cyane hari igihugu gera mukibaza ngo mana yanjye aba bantu babayeho bate kwambuka umupaka urajya kwambuka umupaka ukabanza ugafata passport yawe ugashyiramo inoti ya 5 kugira ngo wambuke kandi wujuje ibisabwa ariko kugira ngo uve igihugu kimwe ujye mu kindi kabanza ugashyiramo inoti ya 5 ruswa
ni ibihugu byinshi bidukikije muri muri turetse na East Africa n'ibindi bihugu biri hanze ya East Africa byinshi udafashe akantu ngushyire muri passport kandi wujuje ibisabwa ntago wambuka kuberekeza ariko uyu munsi mu Rwanda unanibeshye ukayifata ugashyira muri passport yawe ugahereza umunyarwanda arakubwira ati nta kibazo wundi yaciye inyuma yagushyizeho ipingu kuberekeza ushaka kumuhembera icyo inshingano ahemberwa nkuberekeza mu Rwanda uno munsi dufite abantu bazima bazi gukora ibyo basabye usibye ko harimo bamwe batukisha abandi ugasanga umuntu ni umuyobozi ariko kubera ko ari umuyobozi sibyo kubera ko ari umuyobozi akumva ko ibintu byose ni ibyo mu ntoki ze umusaza kirukanka akadushakira ubuzima bwiza akadukorera ibyo akadukorera ibiki ariko wa wundi ugomba gushyira mu bikorwa bya bintu ugasanga nawe hasi harundi umunaniza none ugasanga nawe wundi umunaniza nawe hasi harundi umunaniza ugasanga kugira ngo bya bintu bizagere kuri rwo gukorwa birasaba kugira ngo umusaza azongeraje imbere y'abaturage abaturage babwiye ati nyakubaho dore hariya hari ikibazo ikibazo gihari gikomeye hariya uyu musaza bamwambuye ubutaka bwe none ntago bira icyo kibazo kigake mu ku munsi umwe kandi kimaze imyaka 5 kimaze imyaka 10 icyo gihe ikibazo si cyande si cyo umuntu twese tubishinja ko twese tubishinja umuyobozi wacu kandi we noneho ibyo bintu atabizi byamugeraho bigake mu ku munsi umwe kandi ari ibintu bimaze imyaka 10 urumva ikibazo gihari umva icyo kibazo gihari rero ikintu Skovia abantu bamukundira ibyo ni byareba areba cyakibazo kiri cyakibazo kiri deep unanabimubwiye tugambwe tugiyewe ndi butare uzi ikibazo kiba gihari gikomeza iyo umuntu agiye kurega arega leta kandi iyo areze leta icyo kibazo kiba cyaratejwe n'umuntu umwe uwo muntu umwe wananiye gukemura icyo kibazo agatuma leta yacu isigwa ryavu wa mwanda bakawusiga ugasiga wa mwanda cyacyasha cya wa muntu wananiye gukemura za nshingano bakagisiga igihugu ngo leta yambuye leta yambuye urumva iryo jambo yivuze ngo leta yambuye umuturage bishatse kuvuga ngo uno munsi leta yacu irimo irahohotera umuturage yakabaye irengera kandi ikibazo ari cy'umuntu umwe kandi ikibazo ari cy'umuntu umwe ufite inshingano wananiye gukemura iki ikibazo wananiye kugikemura bivuge ngo ku bwanjye jyewe uwo muntu wananiwe gukemura icyo kibazo njye ndi umuyobozi uzi namukorera ka transfer kihuse nka kujyana inkumba hariya ukabanza ukajya muri ariya mabuye ukumva izuba ukuntu rimera ukumva ibyo ari byo ukaza wabaye umuntu muzima uri ku murongo akenshi abantu bararemara ugasanga nyine waremariye muri biro ntujya kureba abaturage hanze aha babayeho bate barabura iki ukumva ko byose bizaturuka hejuru kandi bagushyizeho kugira ngo ukurikirane bya bindi batareba wowe ubireba bikemure so rero Skovia ikintu abantu bamukundira nuko we yinjira hahandi abandi batinye kwinjira ntago biri buteze igihombo se cyangwa icyuho biri busige muri BNB nonese Skovia taraza ntago BNB yari iriho ariko ari kuba yari iriho ariko hari no umuntu kuza akagira nyine ukabona uruhare rwe rufatika yashize kuri iyo radio kubona nyine nkuko bivuze ngo numuhanga kubona umuntu umusimbura ukabona nyine bibaye ikibazo ahubwo jewe ni nk'umuyobozi wa BNB Skovia nazamusezera ku mugaragaro nkanamuha n'ishimwe rifatika kubera ko hari ibyo yakoze abandi batari barakoze rero kuba yaravuye ku rwego rumwe akagera ku rundi ubungubu akaba agiye kwikorera noneho akaba agiye gukora inshingano ze wenda ntabwo tubizi hari n'igihe yaba agiye kujya gukorera ku kindi kinyamakuru gikomeye kurusha icyo ngicyo kuba hariya ahantu ari hagiye cyangwa kuba avuye hariya ahantu ariko hari umusanzu yashyize kuri iriya radio yakabaye abishimirwa ntabwo byakabaye bibababaza noneho inyungu n'ibihombo by'uwo muntu nyiraho ibyo biramureba kuko twese n'ubundi twese ibyo bitubaho
ufite umukozi mwiza ufite amafaranga ari hejuru yawe akaza akamujyana none se kubera iki Arthur yavuye kuri Kiss FM yakurikirwaga n'abantu bakeya akivaho uza amagambo yavuzwe nuse ko yavuye kuri Kiss FM kandi bigakomeza Kiss FM igakomeza yari umunyamakuru mubisi oya umunyamakuru mwiza kabisa okay rero nkuko yagiye bikarangira nundi nawe aragiye birarangira kandi namara kugenda agakora ibyo bigafatika ikibazo kizaba gihari nuko noneho intebe nyiri umwezi azajya yicaraho sibyo na Scovia azajya yicaraho nukuvuga ubu ngubu bombi nabakoresha bose ni ba boss kuba bose ari ba boss rero umwe akaba ari boss wundi byari byatezaga insurgence kweko Scovia yari boss aho mu binyamakuru bye yaza hariya akaba afite boss nawe sibyo yaza hariya akaba afite boss kuba rero yari afite boss nawe ari boss ahandi byagoranaga ariko ubu bagiye kuba boss gusa ketse nimba agiye gukorera ahandi ariko nimba atagiye gukorera ahandi agiye kuba boss gusa hari ikibazo ngenja nibaza kenshi byasaba iki kugira ngo ugumane umukozi wawe mwiza akenshi na kenshi ugasanga ari nawe wamufurumye bisaba iki kugira ngo umugumane ibintu biragoye kubera ko uramuforoma ariko ntago ushobora kuzamuhaza nkuko akeneye guhaga impamvu nkubajije uko ni ingiro nyinshi z'abakozi benshi cyane cyane wenda mu itangazamakuru twagiye tubona baraje bakoze ibiganiro bigoyinze viral birakunzwe ariko already transfer already byasaba iki kugira ngo ugumane umukozi wawe mwiza ahubwo naho Scovia yari yarihanganye yaramaze igihe kinini ubundi ntago umuntu nka Scovia akaba yarimo gukoreshwa n'undi muntu so rero kugira ngo ugumane umuntu nuko umuhaza kandi guhaza umukire biragoye kuko umukire ni umuhereza miliyoni arakenera iyindi ya kabiri arakenera iya gatatu impamvu mwita umukire ni ukubera ko yageze ahantu nawe atangira gukoresha iyo watangiye gukoresha byanga byakunda hari ukwita boss iyo akwita boss biba bivuze yuko hari icyiciro kimwe wavuyemo hari ikindi wagiyemo sibyo iyo wavuye mu cyiciro kimwe wagiye mu kindi ukavuga ngo uyu munsi ndi mu cyiciro runaka navuye kuri iki cyiciro nagiye ku kindi icyo gihe uburundi muntu ni gute rero wumva yuko abakire babiri bashobora gukoreshanya ntago ushobora kumbwira keretse iyo uza kuvuga ngo wafashe Scovia noneho wamuhaye kuyobora BNB kuyobora yayobora kubera ko nama raporo bazajya bamuha rimwe na rimwe ataboneka mu kiganiro arareplacingamo undi muntu akiyobore agikore nk'uko yagikoraga ariko ntabwo uri bumbwire ngo urafata Scovia ufite izina ringana kuriyi ukomeze umugire umukozi uzajyuza gusesengura gusa ntabwo byakunda wamuhemba ngaheze esanse imodoka nima waramukoresha gasa tega moto esanse arimo kugendamo uyu munsi arimo gushyira mu modoka ye irangana iki ku kwezi irakoresha esanse ingana iki ku kwezi harakora esanse ingana iki kugira ngo Scovia aze akavaringe ka kazi kawe agakore neza harakoreshwa esanse nyinshi nimba hakoreshwa esanse nyinshi rero nta mpamvu kugira ngo umukoreshe umuhembe urusenda sinzi ayo yahembwaga ariko ayo yahembwaga kuba yavuye hariya nuko atakimuhagije cyangwa se ahinduye inshingano kuko uko winjiza menshi uko winjiza amafaranga menshi ni nako ugira inshingano nyinshi ziyatwara bikaba byinshi ntabwo wambwira ngo ubwo hasanga hari nk'umukozi we wamwurije umushahara akabwira ati jyewe wampembaga 150,000 nutampa turuwasa ntabwo tubiri bukunde kandi ugasanga turuwasa wenda hembwa miliyoni kuri BNB ntuse miliyoni ahembwa arayihembamo abakozi batatu warasigarana iki esanse litiro ubu ngubu iri ku 560,000 ayo mafaranga ni amafaranga menshi sibyo amafaranga ni amafaranga menshi
buriya byanga byakunda ni inyungu yakurikiye kubona ko nakora ibye azagaininga income iruta iyo arimo kwinjiza ubu ngubu sibyo so rero Scovie ibyo yakoze nta numwe ushobora kumuveyo ko Scovie ari mature enough akora ibintu azi icyo yakoze yagikoze kubera yuko akizi nimba uno munsi n'umukuru w'igihugu amukurikirana uribuka ko yagiye yigeze kwivuga aravuga ati nitwa Scovie aravuga ati enda kuzi yego abanyamakuru bazwi na His Excellency ni bangahe sanga ari bakebyo eh ni bakeye ariko uyu munsi uyu munsi Scovie arajya gushaka inkuru mu rukiko akayibona byihuse kubera yuko yarabavuganiye yavuganye ntago bizi ko yigeze kuvuga icyo kibazo banzara kibajije His Excellency kibazo cy'imishahara y'abakozi bo mu nkiko niki ubu no munsi hari abantu bamureba bakamubonamo umuntu ukomeye kubera yuko yarabavuganiye bari abantu nibo bakenewe mu itangazamakuru ntago dukeneye abantu baza guhidinga ibinyoma no ntago aribo dukeneye ego reka tugire tunisoreze ikiganiro tuba twayavuze koko bankoresheje n'ibintu byinshi buta kandi ushimire cyane fra urakoze cyane kabisa ni ibintu by'agaciro umwanya wawe buri umwanya kiba ari ikibazo uzi umwanya w'umuntu wowe nguzi nk'ubunyishyuje umwanya wawe ntago nabona icyo nkwishyuye ntago wabona uko unyishyuza uko unyishyura kuko nari mfite n'ibintu byinshi wankuye muri biro nibereye mu kazi ntago nari mfite umwanya ariko kubera ko nari narakikwemereye igihe kirekire ikiganiro mbura umwanya ndavuga ko ntacyo reka uyu munsi ngerageze ariko Imana ishimwe ubwo ideni ndivuyemo oya si n'uyu munsi gusa ni inshuro nyinshi abantu bazakubona hano kuri DCTV uzanganirize nintagaruka utagaruka se ari inuzi uhuriyeho nazo ndakeka uyu munsi banza aribwo ari umunsi wa mbere nkoze ikiganiro biro ofisho ubundi ntago njya mbyemera urumva nigeze reba nk'igihe mperuka kubona yago gutya amaso ku maso n'igihe nakoranaga na Syntex twa tugiye mu kiganiro agiye gukoresha Syntex interview tekereza icyo gihe hashize byari 2016 gutyo niyo kuva icyo gihe kugeza uyu munsi iyo nza kuba nshaka kuba nisararanga nk'aba bose mbona mu binyamakuru nakabanjyamo ariko kubera ko wambwiye ko ushaka ko tuganira kanyemera ko turi buganire ibintu bisanzwe ntacyo byari bintwaye kuba naganira nawe so igihe cyari cyose wenda mwakumva ko hari iyindi topic nzima twaganira nta kibazo twaganira nagushimiye cyane rero Frank ni ibintu by'agaciro kuba wagize hano kuri DCTV kandi nk'uko ubyivugiye si ubwa mbere si n'ubwa kabiri uzahagira nanahera ko nshimira abantu badukurikiye guhera ku munota wa mbere kugeza ahangaha tugiye gushaka domo kuri kino kiganiro namwe muri abantu b'agaciro mudahari ntabwo duhari ku bwanyu duhari ku bwanyu kabisa mbibutsa gukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi njyewe amazina yanjye nitwa Sort Official iyi ni DCTV Rwanda Jabres DCTV Rwanda.